turabashuhuje nshuti dukunda turabashuhuje abakurikiye televiziyo uyu mwanya ahupa ni cya kiganiro icyizere cy'ubuzima tuje uyu munsi kugira ngo tugire ibyo tuganiraho ndi kumwe na muganga umuyobozi wacu yabasuhuza akabibwira muramumenyereye murakoze cyane muganga Natani nitwa muganga Munyankindi Nosa nkaba rero twaje hano kuri televiziyo ahupa kugira ngo tubaganire kubijyanye n'ubuzima bwacu murakoze cyane turi kumwe nanone muganga musanzwe mumenyereye nawe yabibwira ni muganga Liliose Niyigena muganga Liliose Niyigena murakoze cyane nanjye ni muganga Natani nkuko bisanzwe rero tugenda tugira ibintu tuganiraho tuganira ibintu byinshi niyo mpamvu tubahana umwanya n'uburenganzira byo kuza kutubaza cyangwa se kugira ibitekerezo muduha uyu munsi turaganira ku kintu bita imyuka mibi turaganira ku kintu bita imyuka mibi kuko benshi ntabwo bayimenya benshi ntabwo bajya bayisobanukirwa ku myuka mibi turaganira ku buryo umuzimu ashobora kugirira nabi umuzima cyangwa se uburyo abazimu bashobora kugirira nabi abazima nk'uko bimenyerewe rero turi kumwe n'inararibonye ari nayo idukuriye dutekereza ko ibintu nubwo twaba tubizi yaba ibisobanukiwe kuturusha niyo mpamvu uyu mwanya muzehe inosa twabaho umwanya kugira ngo rwose mudufashe musobanurire abantu kuri iki kintu uburyo umuzimu cyangwa se abazimu bashobora kugirira nabi umuzima cyangwa se abazima yee murakoze cyane kubadukurikiye aho muri hose muri iki gihugu cyacu ndetse no hanze yacyo mu by'ukuri umuzimu cyangwa abazimu umuzimu ashobora kujya mu bwinshi ashobora guterwa n'umuzimu umwe cyangwa abazimu benshi ariko nakurugoyeho gatoya twabibwiye ariko ntabwo twababwiye kontakite zacu kuko harushobora kuza kugukenera tuvuye ahangaha harushobora kuza gukenera muganga Liliose tuvuye ahangaha kandi abatubaza uwo mwanya turi mu kiganiro ndagira ngo mbabwire ko mureba nimero iri kuri screen akaba ariyo mutubazaho uwo mwabaza wese hano arabasubiza ariko muzehe Inosa wababwira nimero yawe yo mu gikari baza kukubarizaho bibaye ngombwa bagukenera najya mbasubiza ni byiza cyane ni kuri 0788 6736 10 muganga Munyankindi Inosa ni 0782 8741 3636 murakoze cyane rero reka twinjire mu kiganiro nyirizina imyuka imyuka mibi uko umuzimu cyangwa se abazimu bashobora kugirira nabi abazima cyangwa umuzima urakoze cyane mu by'ukuri ubundi hari amazina imyuka mibi cyangwa mu ndimi za kizungu ni mauvais esprit izo mauvais esprit rero ni imyuka mibi iratera rero iyo myuka mibi kuko ni mibi kandi muri bibiliya avuga ko turwana ngo n'imyuka iri ahantu hejuru ho mu ijuru kandi ntiboneka c'est invisible mu by'ukuri rero umuntu ashobora guterwa ntamenye ko yatewe cyane kubera ko aba atazi inkomoko y'ibyo bintu akavuga ati ngewe kiliziya yakuyeho kirazira nta kirazira ibaho ahubwo ni kujya mu kiliziya ariko nyamara mu kiliziya ajyayo usenge ariko wibuke ko hari abakurambere wibuke ko hari inkomoko yawe y'abakurambere muri bya bisekuru byacu dukomokamo ibisekuruza bya kera mbese kuri za ku ngoma za gahindiro n'undi ko bavuga mu mugani ibyo tutazi ariko bitugendaho nibyo twita rero umuzimu umuzimu rero kera baraterekeraga bagaterekera uwo muzimu bavuga ngo bamucubye hanyuma abone ibyo ashaka ibyo abashakaho ariko muri iki gihe umuterekero kubandwa ibyo byose byavuyeho bivuyeho rero noneho ni ukuba ko turi muri penaliti icyo bita iyobokamana cyangwa se cyane ko hari nk'abacu baba barapfuye bikatugiraho ingaruka turi nk'abuzukuruza cyangwa ubuvivi n'ubuvivure hirya cyane n'abo tutazi n'abo tutanatekereza cyane rwose n'amasano tutanazi kandi mu mauvais esprit ntabwo zi
zigira igihe cyo gupfa biba byararangiye babaho eternel abo bazimu babaho eternel n'ubuzima buhoraho buhoraho iteka ryose niyo mpamvu rero aho ngaha turaganira kuri icyo kibazo cyo uko abazimu batera abazima bakabateza ibyago ni ibyago rero biterwa n'abazimu mu bazimu niyo titre tujye kuganira ndi kuri rero ngira ngo hari byinshi bishobora kugutera wewe wawe natani ntumenye ko watewe utese kubera iki ushobora kuba hari umuntu wo muryango wa kera wapfuye ari umuriganya ari umujura ya familia ya munyankindi cyangwa ya natani cyangwa ya madamu Ririyoza hakazamo uhora yiba ariko kubera yakiriza yakwekirazira ntibashobora kumenya ngo byagenze bite ese uko yiba nta kibuze mu rugo rwa natani natani ko ari umukire natani ko ari umuntu w'umutunzi n'abaca inshuro baza kumucaho inshuro abanyakabyizi ko bafitiwe kuki umuhungu wa natani yiba ntibamenye inkomoko kandi nyamara biri gukomoka muri cya gisekuru cya kureki wabo urabyumva neza cyane abadukurikiranye barabyumva bakagombye no kutangira ibyo banandika ibintu nk'ibi biba biri kuri kamere muntu turi kuri kamere muntu kamere muntu rero niyo ituzonze niyo iratuma abantu bavuga ngo gushishyano ngo hari inyatsi iyo nyatsi rero nayo iterwa na wa muzimu ushobora kuba yarapfuye hari ibyo atahiguye iyo apfuye rero hari ibyo atahiguye kuko yarasize ahize umuhigo wa muryango wo ku maraso barabyishyura bagomba kubyishyura noneho rero icyo utoye cyose kikagenda utoye cyose kikagenda ugashyira mu mufuka amafaranga ntumenye uko agiye kandi yatagaguza wowe ukaza kuvuga ngo ko nari mfite miliyoni yagiye he nyamara mu muryango wanyu ubwo bishatse kuvuga ko mwari mufitemo wa muzimu w'ubukene w'ubukene w'ubutindi yapfuye ari umutindi yasabiriza kandi ubu ntimunamuzi ntimunabizi kuko ni imyuka ni imyuka ni muveze esipiri ziba zigendagenda ariko byanze bikunze muveze esipiri iyo utazirozwe ziyizira ku maraso ariko nanone ngira ngo muganga Ririyoze n'iyi myuka mibi bashobora kuyikuruka yego nibyo tubirebeho bashobora kuyiroga nabyo birashoboka noneho rero hari wa muryango nanone bagira ikibazo cyo guhora barwana baryana baryana ari umwiryana ari guhora bameze nk'aho banakomeretanya hakava amaraso kandi umuryango urahari mwinshi cyane irahari erega baratwibara n'adukurikira barabizi hari n'aho ubu baravuga bati ndyane ibyo yacu mu rugo rwose batubaze ababibona rwose cyane nka kuri iyo ujya ubona umuntu ateye nk'undiruye ntahushe agahita amuta igisebe kikava amaraso bakavuga ngo akaboko ke ngo ni kabi nyamara biba bifite inkomoko akaboko k'ingusho ngo ntahusha ntudahusha biba bifite inkomoko ni inkomoko ya wa muryango wa kamere muntu muri wa muryango ni ukuvuga ko haba harapfuyemo umunyagisare wapfanye igikomere cya gikomere rero kigarura mu muryango iyo batagize icyo bahigura kera rero baraterekeraga bakamuhosha bati rwose nyabuneka duha amahoro icyo gihe bikaba birahosha bagatera ibiro mu ziko ubwo kera bakoraga ariko kuri ubu ntibikiriho dufite ibimera saho dufite ibimera noneho byirukana mu matsinda yabyo amazina yabyo cyane ko bavuga ngo igiti kirusha umuntu kumva rwose cyane twakwangana tukareba niba uyu muntu ari udukurikiye iyi ntari ibi iyo salo alo alo ndabona atavuga twamukura n'ubundi ngo ntavuga ni byiza cyane rero dukomeje rwose muri iki kiganiro turaganira ku bintu bikomeye cyane kandi biri kuri kamere muntu cyane ibintu bikomeye rero twavuze ngo ni ibijyanye n'iyi myuka mibi imyuka mibi rero iriho itaboneka kuko umwuka mubi uturanga kuri ameza ya sitidiyo ni ukuvuga ko niba ari ahangaha muri telefone ya natani ntabwo wamenya ibyo ari byo niba ushaka iki gitabo ntiwamenya ibyo ari byo niyo mpamvu kugeraho ntumumenye redemo sante invizibure
nukubwa kwa nemvizibure mashitani na waneka yata waneka rero nukubwa kwa tuwaturu wananukia tutawana hariko bitugirira nabi ugira na uzima bwacu ugira na abana bacu ugira na imiryango yacu hirya no hino ugasanga murabona n'ibibazo ndetse ukagira nabi n'amatungo yacu kuko n'amatungo utunze nayo ashobora kugira ibibazo kandi bitewe n'imyuka mibi erega no kugira ngo n'umuntu agire n'imyuka mibi ushobora kuyirwara atari na ngombwa ko yavuye muri cya gisekuru kiwanyu oya rwose cyane ko n'umuntu ayikuroga mutahuye cyangwa atari kuvuga ngo yanakugaburiye agaruka muri wa muryango n'ubundi kugira ngo bamuhigurire inzoga yagiye atanywa inkangaza n'ibindi byose ubwo icyo gihe rero aza ari ugutera ubusinzi mu rugo kuko batamwibutse rega agomba kwibukwa niyo kamere muntu yacu agomba kwibuka iyo atibutswe rero niho handi rero haba kaga ikibazo rero ugasanga nk'umwana mu muryango ise ni pasteur ariko nyamara umwana wabo ni wa wundi uzi ibiyobyabwenge byose bibaho bishoboka kamenyo yirwa rwana ku kamenyo hahanda kurisha agasohoka mu rugo yambaye n'inkweto nziza agatata kiyambaye cyangwa se n'abantu baba bagiye gusenga kwa kundi bashyira inkweto ku muryango tayari akaba yazigendayo iminota mike zikaba zigeze ku isoko akajya kugurisha na telefone y'iwabo ubwo n'amateremusi barayatera cyane n'amateremusi barayajyana kubera iki wa muzimu bagendamo ufite icyo ashaka ariko twebwe rero icyo dukoresha ni ibimera uwo muntu iyo aje atugana ngira ngo muganga Nathan uzi kubikora na muganga Liliose ndetse nange ubakuriye ni ukuvuga ko ufite bya bimera umuha akisiga ufite ibimera umuha agashoreza akiyuka kuko ubuvuzi bwacu bukoresha ibintu biri ubwoko bune bw'ibyo dukoresha ni ibimera dukoresha amazi dukoresha amabuye tugakoresha n'inyamanza amabuye arimo n'ubutaka biba bivanze urumva ko nuko tuvuza uburwayi butandukanye cyane cyane burimo n'imyuka mibi imyuka mibi rero yica abantu irabamara irabasaza ku gasozi nanone rero hari imyuka mibi abantu baterwa no ntibabimenye ya myuka mibi iheza abakobwa kwishyiga umuryango urakize ufite byose ibyo n'abakobwa beza ariko ntibashaka none akagira ikibazo cyo kugira abasore bakamutereta ariko igihe cyo kujya gukora ubukwe umuhungu akiropuriye umukobwa ntamenye n'igihe yagendeye hari n'abatandukanira ku munsi wo gusezerana hari n'abamugeze kubona agategereza agaheba muri make uwo ni umuzimu uba wagize ingaruka ku muzima ariko byo none uwo muzimu utera kuri ubwo buryo aba ari nka nyirasenge w'umuryango wa kera kuko warashatse ngo igisasiro akakibura yabuze rero igisasiro akakibura n'abandi abaheza kwikiga kugira ngo bazapfe nkawe kugira ngo bazabure igisasiro bakabahamba ni kare ubwo rero nawe ni uko abaheza kwishyiga ariko turabahumanura ababyeyi babo bagakomeza bati tuzasenga tuzasenga rwose nyabuneka abakirisitu nimuzi dusenga abakobwa bacu baheze ku mashyiga ariko bakaboneye kubyumvira aho ahangaha ntibabyumvira ahangaha kuko bagane twebwe abaganga dukoresha ibimera kandi ibimera byaremwe n'imana kandi imana yaduhaye ubutware bwo kubyita amazina ushobora kuba ufite amahirwe yuko uri kumva iki kiganiro ukaba ufite n'ikibazo kimeze gutyo ariko noneho dutekereze ko hari abatamenya ayo makuru bitewe n'uko ibintu ari byo mu gisekuru cya kera ba sekuru bakaba batarabibwiye ba sekuru ntibabibwire ba se ariko nabo ntibabibwire abana ariko barahishuriwe barahishuriwe byari bihishwe mu bijyanye na kamere muntu turimo kubihishurira aha ngaha kuri AOPA nicyo cyiza kugira ngo bajye bakurikirana iki kiganiro ku gihe cyose tuba turi aha ngaha tuba tuje kugira ngo umunyarwanda wacikanywe utaramenye kamere ye
muraka kanya ajya menya ibimugendaho muri inyuma ndetse no mu mahanga barabizi rero ari cyo nshaka kuvugaho muganga Natani ntabwo umuzimu agira limite ntabagira aho agarara ngo naha umuzimu no mu Burayi ajya no muri Amerika ajyayo hose nta isi yose umuzimu azenguruka isi yose azenguruka kuko nta mababa aragenda mu mwuka uko twe tujya Burayi twajya muri Amerika tugatega indege bagenda ku mwuka oya none se uraka ashobora kugutongera uri muri Amerika ibyo gutumyeho bikaba ari byo bigurata ku isi abantu tuzi ko ikintu kihuta ari isasu ariko diamond cyangwa se umwuka wo agiye ubuzimu agenda kurusha isasu kuranya gato ninjiyo mbese nka miliyari arihuta cyane umuzimu arihuta ku isasu inshuro zitabarika kuko aragenda no mu mahanga wo uriyo Natani tubyita rwangendanye wajyanye nayo wajyanye na rwangendanye ukagenda ikugendaho n'umenya ibyo ari byo wagera ngo yinjiye mu kazi mu kanya gato bati taha ukabona uwari uri kwirukana uraje utarahemuka cyangwa se ukaba wicaye nko mu kazi ukumva mu mutwe intozi ziri kugutondagira ukajya wihungura kandi ntabikuriho urumva cyangwa se ukajya ugenda no mu nzira ukivugisha akagutesha igihe ku buryo ibitekerezo wari ufite byo gukora akazi cyangwa kwiga ugezeyo bikaba birarangiye ukigira mu kabari ahubwo rwasigaye bakavuga bati subira iwanyu mu Rwanda wowe byararangiye niyo mpamvu ubona baza batoragura amasashi niyo myuka mibi yarabateye ikababuza ubwenge kubera ko hari umuntu wabo wapfuye ari umunyabwenge ariko ntibagire icyo bamumarira ntibagire icyo bamukorera ntibagire icyo bamukorera kandi kubera kutabimenya kuko mpamya ntashidikanya cyo icyo mpamya ntashidikanya ko nuko abantu benshi bakora ibintu kubera kutabimenya nuko utabimenya kandi bakaguma mu mbaho sinavuga ngo muri ubwo bujiji bakaguma muri iyo myumvire ko icyo batazi kitariho ndagira ngo nkangure abantu mu kubikira iki kiganiro uwo uri we wese we kujya wumva ko icyo utazi kitariho kuko iyo ngeze aha ngambwira abantu ngo nta muntu wahanutse nk'ibuye niba uzi ibisekuru byawe kugeza ku gisekuru cya gatanu wenda kugeza mu cyo mu w'igihumbi magana cyenda na mirongo itanu na kangahe menya ngo hari aho wakomotse kuva mu mwaka wa magana atanu cyangwa se mu mwaka w'igihumbi cyane ko nk'aha ngaha ho imyuka mibi iraniranga igira ibimenyetso byayo biyiranga byanze bikunze hari nk'umuntu mukuru mu muryango ntashobora kuyoborwa umuntu ufite imyuka mibi ntabwo yamuyobora ntabwo yayoberwa rwose kuko icyo gihe abazi neza ko hari indaro bigeze iwabo tuvuga nk'umuntu uri mu myaka za mirongo inani za mirongo icyenda ariho ibyo arabizi byose kuko baraterekeraga barabandwaga uri kumva zigasohoka zikajya ku murinzi ibyo byose urumva ko we arabizi neza baraterekeraga izo ndaro zari zihari ariko abajene b'iki gihe ibyo ntabwo yababwira ntabwo yababwira kuko ntacyo bazi aricyo babonye se ntacyo bazi nk'uwavutse kuri munyankindi ko atigeze abona munyankindi nerekera ariko njyewe nabonye nyogokura abandwa na papa abandwa na sogokura abandwa njyewe narababonye ariko abana ntibigeze babibonye abana ntibabibonye ariko njyewe ibyo nabonye narabibonye neza neza nkabwira abana banjye nkajya mbabwira ni rero kera bakoraga gutya abandwa zambaraga impu zikambara akarizo kishyira ku rukwavu bakavuga indimi bakavuga indimi cyane ibintu byinshi cyane bita urukonjo urumva ko icyo gihe rero ngewe nabibonaga bakami ikinombe ikinombe cy'ibishyimbo umutsima w'uburo cyangwa w'amasaka bakama nkirira nkicarira aho ngaho ubwo rero twebwe abana twitwaga ba mudacumura ntabwo batubuzaga kubegera iki byose ariko abandi babaga biteye ingwa babaga mbese bambaye ibintu by'ibihumbi mbese bateye ubwoba basa n'umurayi kuko bararagabanywa ibindi biri aho ngaho biteretse ibyo kubandirwaho ibyo byose intango byari ibintu bidasanzwe ariko ubu ntabwo ibyo bine aya mateka ntayazi byumvikane ngo n'umwana wawe najya avuga azaza ngo papa yambwiraga gutya kuko ndabibabwira kandi umwana we nta ashobora kutazabibwira abana azabyara kandi amashuri yarateye barigira mu madogitora n'ibindi barigira amayisitwari y'ibyo bazi gusa cyangwa se ibyo bize mu mashuri
kabiri ariko karande ntago bayimenya ntabwo bigeze biguza uretse ko muri iki gihe cyanone ibintu dufiye tubifata nk'ibyoroshye kandi nyamara bizatugiraho ingaruka hari nk'umuntu ushobora gutagasanga nko mu nzu we intozi zatonze akavuga ngo muza nivurishyushye dusukeho zahita zipfa cyangwa kizire cyangwa mucane chambre ye cyangwa ipine kandi nyamara bifite inkurikizi bifite n'impamvu ikomeye cyane ku buryo ibyo bintu ni integuza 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 ikintu gihari gikomeye kandi cyaza ariko byanga bitonze none se muganga ririyoze ubu ntaguzi neza ko ushobora no guterwa n'inzuki yego zikaza mu nzu irumbo ry'inzuki zikaza zijya mu nzu ngo zagiye gushaka umutiba none se usamahano cyangwa n'umugina buriya mu nzu ufite icyo usobanura iyo yatimbije ubwoko wubatse inzu kandi yubaka neza uyubaka ku buryo bwemerewe uyubaka ugashyiraho amakaro ariko wagiye kubona uyu mugina watimbije wamenye ya makaro cyangwa se niwe na sima yamenetse ndetse n'imegera ukazibona kandi wubaka iyo nzu mu by'ukuri nta mugina wari urimo iyo ni integuza ni integuza ni ibyago ikintu kibi ubwo kinakomeye ni ibyago biba biri kugutera ese ubwo integuza ntishobora guteguriza umuzimu n'ubundi regasha umuzimu wo gutegura uba waje muri kiriya gishushanyo cy'intozi kaza mu gishushanyo cy'inzuki kaza mu gishushanyo cy'umuswa yashobora no kuza rero mu gishushanyo kindi utazi kuko no mu nzoka umuzimu ashobora kujyamo kaguteza inzoka mu nzu cyangwa ngo wajya guhinga ugasanga mu kivi cyawe n'inzoka gusa ugenda uyica burya harimo n'integuza y'umuzimu ishobora kugutera ukagira akaga katoroshye ni akaga ariko kigena akaga katoroshye urana akaga mu muryango wawe urana akaga ubwawe urumva ko n'integuza integuza rero zikomeye cyane nanone zabagaho n'ubu ziriho hari integuza ishobora kukwereka ko hari ikintu gikomeye kigiye kukubaho igihe haje amutsa ikaza ku rugo iwawe cyangwa cya gihunyi ikaza ku rupangu ubundi iriya nkota kera bayitaga kanwa kabi nayo imaze kugira ngo ni inyoni nk'izindi irakokereje bati ni kanwa kabi dore yaje kwa Natani kanwa kabi ureba kure wajya guhanuza icyo gihe watewe iyo watewe rero ugomba kujya guhanuza ariko uw'iki gihe ntabwo wabimubwira reka da ariko mwibwirira uti njye Natani nuza nzagufasha nkoresheje imimera nguhe kamaramahano ni izina ry'igiti nguhe mukuru ni izina ry'ikimera hanyuma hasigaye y'amahano aveho reka tukumve umuntu umwe wari udukurikiye wa televiziyo bikana kandi no kubera yesa iyo usuzuguramo muri karitsiye izo zirazo iyo ipusi yo zirara ipusi ishobora kuba integuza urakoze cyane ariko niba twibwiye witwa nde urahaganaye witwa mutoni wasengagikondo uri igikondo saa rero mutoni wase ziriya pusi zirara zirira nazo ni integuza y'ibyago by'urupfu nimbwa iyo karitsiye byanga bikunze azapfamo umuntu nta minsi yashira igitaha kitari kirekire haba harimo umuntu ugiye kugenda muri make ziba zirimo zimuririra ni integuza ije kuvuga ngo ahantu ahantu ku kiriyo ubwo rero niba aho zivugira iyo ubonye uburyo ubona umuganga nkatwe dukoresha ibimera uraza ukahaterera bya bimera ukabihacanira hasigaye ka kaga kakagenda abatagipfuye kimwe nuko ashobora kudapfa ariko ikabije kugira urugo ije gusenya sinzi niba icyo ngicyo uri kugisobanukirwa 90% hari mu rupfu
harimo urupfu rwa buruhinja yaba inda igiye kuvamo yaba umusaza yaba umukecuru biri kuri 90%. 10% harimo ingo zigiye kugihura n'ibibazo nubwo hataba harimo urupfu ariko hakaba hagiye kuza umwiryane kandi utoroshye kuko buryo umwiryane nawo ugira umwiryane nawo ushobora Sawa urakoze cyane. Sawa urakoze. Eh sawa rwose gusobanuza ni byiza cyane n'abandi bahamagare kuri ya. Imyororokere icyo ngicyo tuzakigeraho ndetse kwa kabiri ariko kwa gatandatu dushobora kuza ariko reka tugishyire kwa kabiri icyo kimyororokere tuzakiganira kwa kabiri n'ubundi gwe topic turabifite gusa uyu munsi twashatse kuganira ku kintu bita imyuka mibi uburyo umuzimu agirira nabi umuzima cyangwa se uburyo abazimu bagirira nabo abantu bazima tubishyize mu bwinshi ahangaha tucyumve ko buri muntu uwo ari wese iyo afite umuzimu umugendaho nibyo arakoze cyane byose umuzimu warawufite nta utawufite ahubwo nuko utazi ko watewe ubwo ufite nta umenya niyo kamana ryaje noneho n'abacu ba kera bakaba baratubwiye bakaba baratubwiye ugasanga ibintu birimo biradukurikirana bitewe nuko tutigeze tubimenya ntitumenye n'uburyo tubyitwara mu by'ukuri nanone rero umuzimu ashobora guteza agisida yaba agisida yo mu muhanda yaba iyo mu nzira yaba iyo kwiyahura yaba iyo mu mazi ibyo nabyo umuzimu ashobora kubikora turagira ngo badukurikirane icyo bacyumve cyane bacyumve neza cyane umuzimu arashobora kubikora ati ashobora guteza impanuka ashobora guteza impanuka rwose impanuka ndetse akayiteza n'inka zawe n'ihene zawe umukumbi wawe wowe ubwawe wenyine inka zawe zikaba ziri kumwe n'izindi ziri kumwe n'izindi z'abaturanyi bawe muri kumwe mu rwuri ariko inka zawe niba zambutse umuhanda zishuranye n'izindi zakaba arizo zigongwa n'imodoka cyangwa se ukicara n'abana zipfa umusubirizo zigapfa n'abandi atari indwara y'icyorezo yazijemo nanone icyo cyago kikaza iwawe ugasanga inka zawe rwose ishyo ryawe ryatsembwe ryarangiye ni ukuvuga ko hari iki hari umuzimu w'imandwa uba ushaka kubagirwa ubwo rero kuko uba utabizi ko kera babagaga ngo batura amahembe babyarire inka byose ukaba ntacyo wari uzi ukayigurisha cyangwa se ukayihamba ntunamenye ibyo wakagombye gukora ejo wakongera hagati cyangwa ukaba ufite n'imbeba nyinshi mu nzu zikarya imyenda zikazana zikanatoranya iyo zirya zikarya umugabo cyangwa umugore cyangwa iyo umwana nabyo biba bifite cyane cyane twagera kuri icyo cy'amatungo ugasanga ngo bandugira amatungo amatungo yanjye ngo kanaka yarayamaze dore uriya we izo ziraho ngo buriya niwe nkuye we namenye ko aramubekera ko ahubwo ari rwangendanye ntamenye ikibazo kino aba ari rwangendanye bagira ngo abantu bakanguke icyo twaziyaha icyo twaziyaha ni ukugira ngo abanyarwanda b'iki gihe n'abanyamahanga b'iki gihe bamenye kwivuka abantu benshi cyane dore ko abantu benshi cyane baza ngo ngiye ngo rwose ngo mu kiraro cyanjye nka baraziroga kandi mu by'ukuri hari ikiri kuza gishaka kukibagira na ya yindi gitwaye ntumenye uburyo ubigenza kikaza kikongera kigatwara indi wowe ukaguma mu kigare nyamara uzagira ibimera uzaka kwa natani kwa munyankindi kwa ririyoza bya bimera uzagenda ukanyanyagiza muri cya kiraro ugacanamo akotsi gusa rwose akotsi bikarangira amahoro agahinda amahoro agahinda amahoro akaboneka ugatunga ukororokewe kandi ibintu bikagenda neza ukagira rwose imitavu ugasanga rwose cyangwa ugasanga inka nk'uko irahaka yagira amezi atatu ugasanga ntigihaka akarigita babyita kuri gita kuri gita amezi akarigita watangira uti barandogeye inka zanjye baraziroga kandi mu by'ukuri ni uko utamenya amateka yahashize iyo uza kumenya amateka yahashize wakagombye kumenya uburyo ubyitwaramo ubundi rero kera nanone tukivuga kuri iyo topiki twahereyeho umuzimu yatezaga umuntu wenda akagwa mu mazi kugira ngo bamuterekere baramwogeraga
ariko ntavuga ntajya kogera mu nyankindi wapfuye kera numuzi ariko baramwogeraga ariko icyo gihe rero none muri iki gihe cyanone nawe arazagaruka agateza zamanuka zo mu mazi yee kuko nta kintu yabonye bamuhigo yasize ahize ntago bamuhiguye ntago bahiguye ngo amererwe neza tuzi kandi byumvikane ngo iyo ubundi buno mutabikoze araza atwara uyu munsi mu mwaka nushira ngongere batwara undi muryango kwanaka urashize bagwa mu mazi gusa ineza mbese kare rwo rubamara ugasanga umuntu avuye wendi kibungo akajya kwiyahura mu kivu mu kivunye akambukira isizi cyangwa urubafu cyangwa bibayo nkuko umuryango bose batabyara cyangwa basama zikava byose aba ari impamvu cyangwa se nanone wa muzima akanigira umwana ku kiriri yavutse ari muzima ariko akamuniga umwana agapfa nta burwayi bundi urumva ni wa muzimu rero nanone ko waho ndi wapfuye nta bana afite ntabwo bashoboye kumugaronga agubwe neza ugasanga bibaye gutyo kandi ibimera bihari byo kumara bihari hari noneho n'abadasama rero abadasama nabo ni kubera imyuka mibi kandi ugasanga bose bagiye kwa muganga bakababwira ko umugabo rwose intanga ze ni korekite hose ariko reka da imyaka 15 imyaka 20 yarangiye nta kana umugore arajya mu mihango byiza nta kibazo ariko nyamara harimo iki harimo wa muzimu utera abazimu ukabateza ibyago uwo muzimu rero ni waho none ashobora kuba yarapfuye wenda wowe mugabo Natani hari icyo yagomba guhigurirwa ntigihigurwe cyangwa se uriya mudamu Liliose hari ikintu ashobora kuba yatarahaye nyirasenge nyirasenge yarapfuye atabyaye ibyo rero byose biraza muri kamere biraza bidukurikirana kandi muri kamere y'amaraso kandi bizava kugeza igihe kizarangirira bizakomeza uwo mwuka mubi akomeza yigendere iyo myuka mubi yigendere tutabona ariko igenda yica byinshi cyane muri twebwe tubyumve kuri ubu buryo bubiri igihe cyose utagize icyo ukora bizakomeza bigukurikirana no ku mwuzukuru no ku mvivi no ku mvivure bwawe igihe utakiriho igihe munyankiri ntakiriho ariko byumvikane ngo hari icyakagombye gukorwa bikaretwa kubera bigahagarara bya bimera bizakora iby'imana yabitegetse icyo nicyo nakubwira abadukurikiye ko niba ubona ikintu kiri mu muryango birangiriza kuko inyamaswa zirahari amabuye arahari amazi arahari noneho kuko iyo bavuga ko hari amazi y'umugisha noneho kuko iyo amazi y'umugisha yatakwirukana na biriya cyane rwose bakirukana duhuje n'ibimera se nta mazi dukoresha y'amashyuza nataka cyane rwose se amashyuza si umuti ukomeye rwose amazi turayakoresha y'amashyuza amazi turayakoresha y'umunyanja amazi turayakoresha aturuka mu ntare umunyu wo mu nyanja ntitukoresha cyane amazi aturuka mu masumo ahantu ukuntu ayo mazi yose turayakoresha wa ruwenzori dukoresha cyane musozi ni ukuvuga ko rero iby'imana yaremye byose byashyizeho kuri iyi si byose bifite akamaro ariko kugasobanukiwe utagasobanukiwe ari mu bujiji ariko bwa bujiji nibwo turimo guca kuko hano turimo natwe kubereka inzira y'agakiza kugira ngo agire amagara mazima natwe niyo nzira turimo kwigisha ni ukugira ngo umuntu agire amagara mazima kuko uzajya mu rusengero ufite roho nzima ariko mu mubiri muzima ntabwo uzaba warwaye watewe n'ibyo byose twagiye tuvuga hanyuma ngo ushobore kujya gusenga imana ariko nyamara ibyo byose bikuvuyeho umaze kwihagira ibyo bibi byose urajya mu rusengero utendereza koko uri mu mwuka avuga imana ashimwa kabisa kubera ko bikurimo kubera ko ufite n'icyo uyishimira kigaragara naho ugiye mu rusengero urasenze uratashye nyamara ufite ya myuka mibi ikuvugisha nabi ugeze hanze ntiwibagiwe ko wari uri mu rusengero bose urimo urababwira nabi bitewe n'uyu utangiye kumuciragura n'abo muririmbana muri kwa babashihagura utangiye kubatuka ubututsi bibi bimwe by'abasenzi bimwe bita ngo ni ibishuri ufite umudayimoni w'ishyari ufite umudayimoni w'ishyari ufite umudayimoni urajya kuhakuhisha ukajya kunywa akayoga kandi uvuye mu rusengero uvuye mu rusengero kandi urusengero rwawe n'umwuka wirukorana nawo bigutegeka kutanywa inzoga
ariko ukagenda ukajya kwihisha menya ko wari umuzimu uri kugendana na kandi nashobora no kugutamaza akakwereka pasiteri cyangwa akakwereka n'undi muntu yakoze dore ko nawe ubwawe hanze pasiteri ushobora kuba bikora ariko akazagushyira mu gihano ukajya mu gihano kumira kandi ari umuzimu waguteye wagendana na jana rwagenda akanagutamaza erega titre ni rwagenda iyo rwagenda nyirebe rwose kuba dukurikiranye bari mu majyepfo mu majyaruguru burasirazuba ni wirengera bwaryo ni umujyi wa Kigali n'abanze igihugu ntitwibaze nabo nabo ni abadiaspora bacu aba nabo rwose bumve ko hari kamere muntu agendana nayo cyangwa agendanye rero tuyikubitisha ibimera tuyikubitisha amabuye tuyikubitishe amaso ugasanga urakora n'amafaranga ukayinjiza ukanageza no mu rugo ejo ukaba ntayo ufite imifuka igatoboka kandi imifuka yari yuzuye cyangwa se ya mwezi kazi kaguteza wa muzima kazi akaguteza impanuka yego kandi bitewe n'uko wabona amafaranga muri mudu umwana agahita arwara wenda bakuyagura agafuka k'umuceri ukagenda ukajya kumuvuza ukaza ujya kwikopesha umuceri ukaje akagira imihita biyatwara utari wateganyije wowe akaza amafaranga akakugeraho ariko mbere yo kugira ngo akugereho akaza ikintu gihita kiyatwara icyo wateganije niba wateganije niba uri umuhinzi ukaba wateganije kuyashyira mu murima kugira ngo bahinge cyangwa se bagire gute wajya kuba kuko uwo mwana wawe igare rimutuye hasi diregite kwa muganga niba wari wateganije guhingisha 30,000 kwa muganga bakaguca 50,000 ugataha n'ideni rya 20,000 hakaba hareze cyangwa se uwo mwana wawe wateye indi buye yego ukagenda ukajya kumuvuza ibyo umenye ko ni wa muzima uri kugenda ku muzima akajya guteza ibisare akajya guteza icyo bita ibisare ugasanga wari ufite amafaranga wayabariye ugasanga ugurishije n'umurima we cyangwa se ugurishije inka kugira ngo ujye kugura umurima ibyo ngibyo urabipanze ariko wagera mu rugo ukumva ubuze n'ibindi ngo dore ngo hari urugendo runini rutunguranye umuntu wabibona akayisabye imana ubwo rero amafaranga yo kugira ngo ujye kugura umurima ukaba uyaciyemo kabiri ukagenda ya yandi yasigaye wa murima ntari buwugure ugatangira wawe n'umushyitsi utari ko rero uyu mushyitsi ntari buwure kunywa ntari buwure kunywa akantu ugatangira uti ya mafaranga ko nari nagurishije inka mvuga ngo ngiye kugura umurima wa muzima ari kugenda ku muzima icyo ngicyo tucyumvikaneho gutyo uzajya wibaza ngo se ibintu byagenze gute ese ibintu byaturutse ku iki menya ko hari umuzimu uri kukugendaho cyane nanone rero hari undi muzimu mugangaririyozi wa muzimu utera abantu cyane bakaruko ubwo nawe yarishwe n'iki mugangaririyozi yarishwe n'amarozi yarishwe n'amarozi rero nawe icyo gihe ntibagire icyo bamuha bagaterera iyo icyo gihe nawe agaruka muri wa muryango bakarogwa ye bakarogwa bakajya bapfa bishwe n'amarozi cyangwa nawe akabateza no kuroga cyangwa bararogwa cyangwa bakaroga mu kimwe urumva ko ni ibintu biba biri rambere se abo bose rero ni inzego z'abazimu uko bapfuye ni inzego z'abazimu uko bapfuye izo nzego z'abazimu rero uko bapfuye nibyo bateza n'abazima tubyumvikaneho neza cyane wumve ko izo ni inzego z'abazimu ku rwo bapfuye kandi nabyo bagaruka bagateza abazima ariko bo mu maraso ariko noneho turebe se umuntu yarugwa ryari umuzimu yarugwa noneho twari twagiye mu maraso ariko noneho tugiye no mu marozi y'imyuka mibi amarozi rero y'imyuka mibi nayo abaho cyane abaho kandi akoreshwa iki gutongera cyane ni ukuvuga ko rero umwanzi wawe agutumaho imyuka mibi ikaza kukugirira nabi mu muryango wawe cyane ikaza kukugirira nabi mu iduka ryawe igihe wacuruzaga ibintu bikagenda noneho bigahagarara ukabura abinjira iwawe kubera ya myuka mibi yibera aho ngaho itembera mu bicuruzwa byawe ya myuka mibi igatera nanone mu nka zawe bayitukiriye yaje cyangwa se akakuroga icyangiro imyuka mibi yo kugira ngo ujye utambuka mu bandi bavuga ati ngikiriye ati dore uko gisa aho ugeze kandi nyamara mbere barabonaga uri umuntu mwiza banagukunze ukarwara intoki kandi utanuka ukanukira kandi utanuka imyuka mibi rero nanone
ishobora kuguteza ikibazo gikomeye cyane tese ni ikihe ikibazo ishobora kugutera imirogano ishobora kuguteza n'ibisazi hey kuko byanze bikunze urumva nimba uyimaranye igihe cyane ko yo ifata igice cyo hejuru cyo mu mutwe cyane ikabanza ikabuyereza ubwenge iyo utangiye kujya wivugisha umara umwaka umwe ibiri wirutse ku gasozi ukaryama ukumva mu matwi yawe hari andi majwi arimo kuvugiramo ariko utangira kujunjama ukumva ya majwi ibyo abandi ntubyiteho ukagira yese umuntu bakamujyana bakabura uburwayi cyane masikanera gakora imirimo ya ba dogiteri usanga ni normal turafite bizi bizi byanye n'ubumenyi bwo mu mutwe n'uburwayi bwo mu mutwe ariko bagasanga umuntu ni normal icyo gihe uwo muntu nyaboneka nta kundi kubaza amayire no kujya aza twebwe dukoresha ibimera tutagira ibintu by'imitongere tutagira iki ibimera byonyine biravura mu mazina yabyo ntibuzi ko ari umuravumba n'umuravumba ntibuzi ko ari umukuru ni mukuru n'umukuru uzi ko ari umunyagasozi ni umunyagasozi uzi ko ari intere y'irungu ni intere y'irungu nuko ubwo niryo zina kumva ngo intere y'irungu ni intere yigunze none si icyo kimera koko urungu giciye nta kintu cyakora gifite akazi kadakomeye cyane kuko burya kwigunga kw'intare ni ikintu gikomeye cyane gikomeye nayo imaze kugira ngo yigunge ntigambwire rero icyo kimera giciye nta n'ikindi ushyize cyangwa wumve ngo ni mukuru ni ruganjo hari impamvu cyitwa iryo zina kandi hari n'igikorwa iryo zina rishobora gukora gukora nyine ushyize cyitwa kamaramahana kandi kuko amahana ahari ahari ntibizera ko kayamara kuki izi cya kimera cyitwa umuhanurankuba tubabwize ukuri tubabwire n'ibimera n'amazina yabyo bajye bumva ngo umumanurankuba ngaho mbwira umumanurankuba icyo utakora ni igiki cyangwa umwezi cyangwa umwezi ugasanga urimo urahinga abandi bakeza ariko wowe wajya kugira ngo umumanu niba w'igishyimbo ugasanga ari imisogo itatu gusa nayo kamwe gafite tubiri tubiri kandi abandi muturanye kabone n'ubwo wakoresha ifumbire mbese wakoresheje n'urugarura urugarura rwo si ikimera ni ikimera none se ntabwo ubwo wumva ibyo azina ngo ni urugarura rugarura ibyagiye rugarura ibyo wabuze hari uburyo ibimera bifite amazina noneho mbwira ikimera cyitwa umunanira umunanira urumva wakora mu cyi ndabwira abadukurikira kugira ngo abadukurikiye kandi ibyo bimera byose birahari ibyo bimera ko bihari utirumva ngo iyo wenga uhagomba ngo umuntu arakubwira ngo arazana ibinyuguri icyo kimera uzi kugica ukagitunganya ukagiha umuntu nacyo cyamumara bakavuga ngo baranduka ngo baranduka ubuze aho ngaho ukoze umunyarwanda yavuze ngo ukoze hasi uyu mutindi tubonereho kumenyesha abadukurikiye ko twebwe ntabwo turi abapfumu nibwo icyo barakizi twebwe ntabwo turi abapfumu turi abakirisito turasenga kandi twahishyuriye ibimera twarabimenye waba wakurikiye ikiganiro turiho ubwo tukiri aho ngaho ndagira ngo umenyeshe abantu badukurikiye ko twebwe ntabwo turi abapfumu ntabwo turi abapfumu ntabwo turi abapfumu ahubwo turi abanyabwenge ni muri mpamvu ntituzaniwe nta binyuguri tuzazana kandi natwe turakubwira ngo uze tugufashe ntabwo tuzakora bya biryo kubwira ngo twaze ihene y'ibara cyangwa se inkoko y'ibara nta sake tuzagutuma n'ibimera butaraga bwabyo by'umwimerere bitavangiye nta binyuguri uzumva iwacu ngo sekagororoka gira gutya na gutya dukubite ingoma oya ahubwo twebwe turabamenya kuko twaracengeye muri karande ya muntu icyo kintu kirakwiye ko tugisobanurira abantu kuko hari abantu benshi cyane twebwe turi bakatwitiranya n'abapfumu ubwa gatatu ngiye duhuriye hano abantu bamaze kumenyera sisiteme yacu duhamura tukabitanga duhamurira ba bakecuru b'iki bazi ibimera mu mazina yabo hari n'abashaka kujya mu tuzu tw'utugondano turiya natwo buriya ugiye muri za Butaro na za Burera hariya kiriya gice cyerekera ku birunga hose cyerekera mu Ndorwa bo baracyaterekera na Nyabingi nayo hari igihe tuzayivugaho bo baracyayiterekera Nyabingi bafite n'abagirwa ibyo nabyo hari igihe tuzabivugaho ba Nyabingi ubwo rero hari igihe tuzabivugaho tubabwira ko ahubwo abo bazajya bagira
tuzajya tubafasha twedukoresha ibimera tubaragoye abantu bafite imyuka bajya bateza abantu rwose ariko yewe niba uzi ko wanageze ukavanaho ibintu bitari byiza tuzakoresha ibimera bikunze uko bimazemo igihe hari ibindi biba byaragushyizemo kandi bigera igihe runaka bikakugiraho ingaruka baragutongera niyo mpamvu rero baca umugani ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu nyabuneka muntu ujya kwiza bakuterera impinga bakubeshya bakubwira ngo dore ngo baragushakira insinzi oya niba ukiri ubupfu jya mu bapfumu wayarya cyawe mu izina ryacyo ukoreshe kuko mu izina ryacyo kuko niba ari umucyuro ni umucyuro ni umucyuro buhoro niba ari umwetura urarinze umurinzi bawutera muri jaride yawe cyane rwose burya ufite icyo uba umaze dore ko twari abajya ariko se mwebwe ko nta mikeka mugira mwebwe ko nta nkoko y'ibara rimwe mwadutumye nta hene y'isekurume nyabuneka abantu mukurikirana mu bintu by'abapfumu hajemo n'abatekamutwe bitwa abameni abameni rero nabo bakora ibintu bya montaje bakora ibitangaza akakubeshya ukayinsitara mikoro munsi y'ubutaka cyangwa ukayishyira muri parafo nawe ukaza rero akaba ari undi urimo kuvugiramo akakurindagiza akakubwira dore uwaguteje ibibazo n'uwo haruguru y'urugo kandi agira ngo aguteranye nawe ubwo asiga ugahubuka uza kwa munyankindi haruguru y'urugo uti uri umurozi uragapfura kandi nkubwije ukuri wa ugasanga amakimbirane araje mu muryango kandi ntacyo mupfa kandi nyamara wararozwe umuntu akaguhereza ibimera ugakira akagutsirika ukigendera amahoro atari na ngombwa kumenye uwakuroze kugira ngo ujye guhangana nawe twumve neza cyane iwacu ntidusirika ntabyo tuzi tugusiga umuti ukigende cyane tutagukebye tutagukebye rwose kirazira n'ubundi ngewe nk'umuyobozi mu buvuzi gakondo birabujijwe kugira ngo dukore ibijyanye n'aho bihurira n'amaraso cyangwa no gukuramo inda icyo turakibujijwe ibijyanye bihura n'amaraso ari mu nyama zo mu nda ari ku mubiri hose ibijyanye n'amaraso byose ntabwo tubyemerewe niyo mpamvu rero uwo muti w'umusize umuntu urawumusiga kandi ukamujyamo ukamukingira no gukingira ibya birozi bindi bizaza umukingiye na kera ubwo rero bwo bacaga indasago mu gihumbi mu gahanga hano mu gituza ku ibere iburyo n'ibumoso cyangwa hagati mu mabere cyangwa bagaca no kumana ariko rwose iyo dusize imiti n'ubundi bwo burakoreka umubiri wose erega umuti ujya mu maraso amaraso kandi sirikirasiyo sangine n'umubiri umubiri wose niyo mpamvu rero twebwe iwacu uko dukora ntabwo dukora ibintu binyuranye n'iby'imana ivuga ahubwo imana yaravuze iti ibibaho irategeka birakomera natwe rero muri iki gihe cya none kuko turi abatware imana yaduhaye ishusho yayo nyabuneka muntu nyumva kandi dukurikiranye umenye ko uri ishusho y'imana tunabibutse aho badusanga mu bibutse na nimero za telefone waba yaje ikiganiro cyatangiye akurikiye ikiganiro we turabona muri televiziyo nimero kuri sikirini irahari ntabwo nakwirwa bivuga ariko kuko iragaragara ariko rero ushaka guca inyuma mu gikari ushobora kuba uhamagara nimero ya muganga yinosa yakongera akabibasubiriramo ni 0788-6-3-10 ririyoza 0782-89-31-36 dukorera nyabugogo ahitwa mu nkundamahoro imbere ya wasake ntabwo dukorera twese nawe dukorera aderese ni iriya uwadushaka wese ageze muri gare nyabugogo yaduhamagara tukamufasha biranoroshye cyane dore ko santere y'u rwanda ari nyabugogo rwose twagize gutya turabegera kugira ngo aho uzava hose gare ya nyabugogo uyihagararamo utarindiriye kongera gutega iminota itanu ukizamukira agahanda kazamuka kajya kuri wasake kazamuka kimisagara uwo wabaza wese ngo kuvune
cyangwa amahoro nihe amahoro nishye cyangwa se ugahamagara ku gatelefone nibyo bakuyobora ukaza ukatugeraho aho dukorera niba ari impanuro ushaka turaziguhereza niba ari kwivuza tukaguha imiti kandi ibintu bikagenda neza nibyo rwose cyane no turi ku kiganiro imyuka mibi yego ukwigirira nabi ukwigirira nabi abazima tugikurikire niba ugifite ikibazo ukibaze niba ari icyo utumva ugisobanuze dukomanye ntashidikanya ko ibi turi kuvuga hari abari kubyumva nonaha batari babizi ba muzehe babo bantu bakuru baturusha imyaka hari abatabizi baba abari kubyiruka ubu ngubu ubone kure kube bizi bakeye dore ko n'abantu bari kubyiruka ubu ngubu abenshi bari kujyana n'ibigezweho bakirengagiza ibyatangiye mbere y'uko bari bazi kujya kwibyinira se basoro bazi kwigira mu masoro ntibamenye ko nabyo hari ishobora kuvukamo tumenye yuko imyuka mibi cyangwa se abazimu nirwangendanye igenda ku muntu uwo ari we wese uko yaba asa kose uko yaba akize kose cyangwa uko yaba kuvuga ngo kiriziya yakuye kirazira nyamara nabyo dukwiye kubitekerezaho kuko bitugiraho ingaruka atari uyu munsi kikaba zaza n'ejo iki kintu nakivuze ubushize namuze twakivuzeho ko kiriziya iyo kirazira bavuga yakuye mbere y'uko kiriziyizaho aho dukomoka hari hariho kuko kiriziya niba imaze imyaka igihumbi magana ngahe igeze mu Rwanda mbere y'icyo gihe tumenye ko twese duturuka kuri Adamu na Eva neza cyane twese turi inkomoko ya Adamu na Eva nyuma y'icyo gihe rero hari ibindi bisekuru twagiye dutakaza tutanazi tutigeze tumenya tutazigera tunamenya bitewe n'uburyo cyagiye gihera ariko nubwo tutazigera tukimenya ntiduteze tuzareka kuba inkomoko yaho ngaho kiriziya rero kuba yaraje igakuraho bikeya by'igihe gitoya tumenye ko hari iby'igihe cyashize kera hari iby'igihe cyashize kera tukigenderaho icyo ngicyo twakagombye kukimenya kandi twakagombye kukimenya kandi tukagikurikirana gutyo niba kiriziya yaraje mu mwaka wa magana ntazi mbere ya magana twari hari aho dukomokaho n'uruhererekane kandi si rero ko kiriziya yaje hari ibyo ikuraho bitari bigize icyo bidutwaye hari nk'umubyeyi ugasanga abyaye umwana abanje amenyo ya ruguru agaterera agati mu ryinyo ntamenye ko ari haro byinjiye nta mahano yinjiye mu rugo ubwo rero hari iki agomba gushaka ibimera byahagarika aya mahano ibyakamara amahano tukareba uburyo kamara amahano tuzitunganya neza tukareba uburyo tuzikoresha kuko ayo mahano yaje mu rugo nanone buriya imyuka mibi ishobora guteza n'izindi ndwara ikinjira mu zindi ndwara ugahugira mu muyobe urikumva ugashobora kurwara umutima uwo mutima ukawurwara ukabana nawo ukajya kwa muganga bakajya basanga nta kibazo ufite cya puresha nyamara ukaremba umutwe ukakurya ni ukuvuga ko rero wa muzimu ukurindagiza kugira ngo uzarinde uguhenura ukinjira muri wa mutima gusa ariko nyamara ushobora kugera ku muntu ukoresha ibimera yaguha gushyira mu izuru wahumeka ugahora urwaye wa mutwe w'uruhande rumwe unkweye ibinini byamvahe na njyewe nyamara nta gihinduka kandi ukumva ikintu kiraje kirakubise nk'uruhande rumwe cyangwa se ukaba ugenda ukumva itako rirakutse kandi rikuriho ukagura ryagiye hari igihe wahuye na bya bihuherano baguteze kandi ntusobanukirwe reka da kwa muganga ukajya reka da ukabyuka mu gitondo wakandagira hasi reka dukumva ibirenge ntibikandagira cyangwa ugasanga harimo amaho ukumva harimo inshinge zirakujomagura mu by'ukuri rero iwacu icyo dushyira imbere ni ibimera ni amazi ni ubutaka ni inyamaswa kandi icyo dushyira imbere nanone ni ugufasha abatugana kuko twebwe abatugana iyo baje tubakirana na yombi kandi mu by'ukuri tukabaha ibikenewe by'ibimera gusa kuko hari abazi barwara za mibe abo tubaha imiti turayifite ese kuki batashobora kumenya ko wa mugani wa mukorokombe na kera wari uriho ntabwo uje ubu nta byatsi bishyashya biri kumera rero abana ntabwo uje ubu abantu bose bagomba kumenya neza ko muri biriya bimera harimo imbaraga kuko twebwe
twagiye twiga umwuka w'ubuhanuzi hari igihe kizagera Elinaiti yanditse avuga ati ari igihe kizagera abantu bose bakabura n'uburyo bajya kwa muganga yes hey icyo gera no kwimenyereza iki ibimera kuko mu bimera harimo bidutunga hakamo nibituvura abana babo twumve neza cyane kuko nduburiya no mu maronje harimo umuti ariko nyamara harimo n'ama vitamine C harimo vitamine A gutyo urumva rero ko harimo umuti kandi harimo niki nibindi byongera imbaraga z'umubiri no kuvuga ko niba dufashe indimu nayo murayibona indimu irimo imiti myinshi cyane kandi kavamo niki na zinc cyangwa se n'igitunguru n'igitunguru ibyo byose rero no kuvuga ko ibimera Imana yaremye yere no kuri ibi ngibi biri hafi tubona harimo imiti myinshi cyane n'ato kuke abantu bavuga ngo betrave ngongera amaraso umuntu wagize ikibazo cyane nyamara ushobora no kugira ukayirapfuka muhakanguka akanguka n'imyuka mibi iteza anemi ishobora kukunyunyuza ikakonga ukajya wumva umunsi ku munsi ukumuhagaze cyane ukibuza reka reka imyuka mibi yo ahanini inywa n'amaraso inywa n'amaraso cyane nanone ushobora kugira ikibazo cy'umudamu washatse afite ikibazo cy'imyuka mibi yagenda kwa kundi agiye kubaka urugo n'umusore we umugabo we bagiye kuryamana bwa mbere agasanga yarumagaye kandi nyamara ari imyuka mibi yamwonse yamukuyemo byose ikamutera kuba mukagati ashobora kongera kuba umuntu muzima ashobora kuba muzima mu gihe gito cyane urumva hari n'abagabo b'ibiremwa nawe yarongoye uwo munsi kubera iyo myuka mibi y'iwabo nawe gasanga uwo munsi ntacyo akoze niyo bakuru gasanga n'umwana we yahagaritse n'ubundi abagaho urutara ntarwurire mbese ubwo icyo gihe yabaga abaye ikigwari akagenda akagivure nk'umugore nawe yabaye myugariro hano ku rwuririro urumva ko ni ikintu gikomeye cyane akaba aramberise murakoze cyane rero turagira ngo tubamenyeshe ko ikiganiro cyacu ntagahoraho nagahoraho rwose nakagaruka bitari n'uyu munsi n'ejo bundi tuzongera turabakanguriye kugira ngo niba bishoboka mujye mudukurikirana kugira ngo mukurikirane mu biganiro byacu erega turimo kwigisha ni byiza kandi ni ingirakamaro turimo kubaha ubumenyi ni ubumenyi bukomeye saa rero turagira ngo tubasezere naho ubutaha ubutaha tuzongera tubabwire ikindi kiganiro tuzaganiraho imana ibaho umugisha ibi byiza cyane reka twongere tubasezere tubana namba zacu kuri 0788673110 Munyankindi Innocent muganga ndagira ngo rwose abadukurikiranye mwese turabashimiye kandi mugiye mukomeza mudukurikirane kandi mutugane tubafashe nanjye mbasezera mbifuriza amahoro y'imana n'amagara mazima muduhamagara kuri 0788971436 muganga Nathani 8586627. Ikiganiro ni icyizere cy'ubuzima mukomeze mugumane n'Imana Imana ibarindane natwe twese Amen.